tukagenda fa urukwambariro gake gake ya kapteni wayo bamwita Dorote Mukeshimana Dorote ikipe ya Rayon Sports nta nawe bayina kweri ifotoza gake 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 kabisa ikipe ya Rayon Sports igenda ifata ifoto y'urwibutso ikaba itangiye kuri Kigali Pele Stadium tubahaye ikase kuri Kigali Pele Stadium ikipe ya RS Douala Kigali ikaba itangije iyi match Thank you.
Mahirwe hari ziraribwa namwe muzirya ariko Vous n'allez quoi ?